So isi kano cyagenze neza murabizi ko muri sport yacu ikintu kijyanye na safety cyangwa se umutekano w'abakina naho banyira ari ikintu cy'ambere so cyagenze neza nta kibazo twagize ni ikintu twishimiye cyane urwego rwo gusiganwa rwagiye hejuru ibyo turebye average cyangwa se ikigereranyo cy'umuvuduko bakoresheje umwaka cyariyongere tugereranyije n'umwaka ushize byerekana rero ku rwego rwo guhangana ku bakinnyi rumaze kujya hejuru uyu mwaka abantu batatu ba mbere bari ku rwego rwa Afrika bose bari hano twizera rero ko nabo byabagendekeye neza kandi n'amanota bakuye hano azafasha umwe muri bo kuba yatsinda ku mugabane wa Afrika agatwara iyo twita title ya African Rugby Championship. Ya kubitabire rwo hanze rwo hari zo tumaze kujya tujyamo muri Kenya, muri Uganda ni Burundi biranadufasha kwiyo bagiye hanze bituma navuga bareba urwego rwo gusiganwa muri ibyo bihugu n'imihanda yaho bakipima n'abandi kujyanye no kuvuga ngo tuzamure urwego rw'abacu ni ikintu turimo dushaka kubona n'abafatanyabikorwa ku buryo ntabwo ari ikintu navuga ngo kizabejo cyangwa ejo bundi ni urugendo ariko ni priority ni yo next priority kuri ubu ngubu kureba ko byibura umwaka utaha twabona imodoka iri ku rwego rwo hejuru nk'izi ngizi dufatanyije n'abafatanyabikorwa bacu ku buryo noneho natwe twajya mu guhanganira iyo myanya ibiri cyangwa se n'uwa mbere muri risigaye hatari mu Rwanda gusa ariko no ku mugabane wa Afurika. It's Kaan Patel here. Here at the 2023 Mountain Gorilla Rally, the finish. It's been a good day, good race, incredible speed, very high speed rally, and we've had a fair share of ups and downs during the event. Something similar to what happened to us last year in Rwanda, but the competition has been really good, and we're happy to have won. Murakoze nitwe Paul Kayumba nishimiye ko nkoresheje interview igihe icyo navuga ku kibazo mumbajije ni isiganwa nishimiye kuko nazamuye urwego nubwo imodoka itarahinduka ariko ndi urwego rwanjye rw'imitwarire yanjye rwarazamutse njye nishimiye ko n'umwanya ushize nabonyeho kuko n'imodoka yari yapfuye ubungubu twabashije kuyigera twabashije kuyimanaginga ikaguma mu muhanda tukabasha no kurangiza isiganwa turi aba 12 ndumva turanezerewe kandi turizera ko uko iminsi iza nitubona imodoka nshyashya nziza iri ku rwego mpuzamahanga cyangwa iri mu nshyashya zihari wenda tuzabasha kugera kuri hashoboka abakinnyi baza muri iri siganwa bari ku rwego rwa Afurika bari African Rally Championship bari abakinnyi bafite ubuhanga bwinshi kandi bafite n'imodoka nziza zikomeye zinagezweho rero ni ibisanzwe nabyo tuba twiteze ariko ni byiza kubona abateye intambwe cyane kugira ngo ubigire tugiye kongera imyitozo tutegure n'imodoka wenda birushijeho ubushobozi nitugire ubushobozi buhagije tuzagura imodoka iri mu zigezweho nashimira abafatanyabikorwa banjye bose ari bo Engine and Asante and Maran Design.